Guys, I always like to be honest with you because in life there is two things, good and bad. Yes, we like to say life is good, but we need to accept that good and bad goes together. Enjoy when we are in a good life and be patient when you are in a bad life. I mean a bad situation. Ni ukuvuga ngo ubuzima bufite ibintu bibiri, ibyiza n'ibibi. Ni ukuvuga ngo twabyemera twabyanga, ubuzima buzatuzanira ibyiza rimwe na rimwe, ubundi butuzanire ibibi. I even composed a song about that, which is say, in life we don't see good only, because the bad also come to us. In life we don't see good only, because the bad also come to us. Mu buzima ntitubona ibyiza gusa, kuko n'ibibi bitugeraho. Mu buzima ntitubona ibyiza gusa, kuko n'ibibi bitugeraho. Mu buzima ntitubona ibyiza gusa, kuko n'ibibi bitugeraho. Shima, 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 shima.